bw'abanyiginya n'ubwoko bwamenyereye kubaho mu buzima butagoranye n'ubwoko bwamenyereye guhaka andi moko. Wakibaza ngo ese nibwo bwoko bwahawe umugisha? Uruhande rumwe ushobora kuvuga ko bahawe umugisha, urundi ukavuga ko ari ubwenge karemano bahawe n'Imana. Rero ikiganiro cyacu cyitwa Inshakira mu ruho ntibaza moko. Biragoye kuba uri nk'umushambo ukarongora umunyiginya cyangwa ukarongorwa n'umunyiginya. Biragoye kuba mwakubaka urugo rugakomera. Ni ukuvuga umunyiginya n'umushambo, ayo moko yombi aribona. Rero ntabwo numva ko abibone babiri bashobora guhuza. Niba umugabo ari umunyiginya, umushambo akaba ari umugore, umugore w'umushambo aribona cyane, umugabo w'umunyiginya nawe aribona. Sinumva rero ukuntu umunyiginya azarongora umushambo, aho biragoye. Buriya iyo kera hahozeho ngo inshakira mu ruho, mu basaza bo hambere n'abantu bakuze ba mbere, abanyarwanda bo hambere, niba ugiye kurongora mu bwoko runaka, baravugaga ngo ariko barakubazaga uri umusore ngo urongoye mu mubake, ati wenda ndongoye mu basinga. Nta kuntu wafata ubwoko bugira amahane ngo ubushyingire mu bundi bwoko bufite amahane, urwo rugo rwazakomera se? Ntabwo byabaho. Cyangwa ngo ufate ubwoko, hari ubwoko, hari amoko muzahasanga iyo ahaze yikundira imibonano mpuzabitsina, ugasanga ubundi bwoko nabwo burabikunda. Abantu babiri rero bakunda ikintu ntabwo babana. Nk'ubu ntiwafata umunyiginya n'umushambo, ntabwo babana. Cyokora impyisi yarongora intare, yo birashoboka. Uburiye umucyaba yarongora umushambo, ariko ntabwo umunyiginya yarongora umushambo, ntabwo bibaho. Hari naho muzasanga hari amoko arongora yandi yose, ariko ugasanga hari andi moko ahejwe kurongora yandi moko. Buriya abanyiginya nabo rero ntibaziririza, ubwoko bwabo bushobora kurongora mu yandi moko, ariko abagore babo bo ndakeka, buriya abanyiginya ubwoko bwabo ntibuziririza, ariko baratoranya. Ashobora kurongora mu yandi moko yose ahereye ku murongo ataziririza ngo ibi n'ibi, ibi n'ibi, ibi n'ibi, ariko bagira indi miziririzo cyane ku bigendanye n'ingoma. Ni nabwo bwoko buraguza kuruta ubundi bwoko, ni bwo bwoko bw'abahanga mu guhanuza kurusha andi moko, kuko bashaka kumenya ibizaza kuruta iby'ahahise. Mu gihe usanga hari amoko tuzabona akunda kuba mu buzima bw'ahahise kuruta ubuzaza, niyo mpamvu bayoboza ayandi moko inkoni y'icyuma. Ni uko babayeho bashaka kureba ibizaza, niyo mpamvu bajya mu bapfumu cyane, bagapfumura bakareba ibiri imbere bizaza kuruta ayandi moko. Uyu munsi rero ntabwo tuzajya twinjira mu bwoko ngo tujye no mu nda yabwo, ariko uzajya wandika muri comment ukavuga ati ariko se ko hari ibyo mutavuze ku bwoko bwanjye, ibi n'ibi, ibi n'ibi, uzajya uhamagara nomero turaza kuyishyiraho tugufashe. Cyangwa niba ari icyo wumva twasize twavugaho, uzajya uduhamagara icyo nacyo tukivuge, kuko ndakeka n'abankubitira kuvuga ngo abanyiginya ni abantu beza, oya nawe wumva navuze nabi uzampamagare tuganire nk'abantu. Ndumva ari byaba bikwiriye, kuko ibyo mvuga sintukana, ahubwo ndavuga amateka y'abanyarwanda uko ari, ndavuga ibiri mu nda y'ingoma, ndavuga ibiri mu mitima y'abanyarwanda. Abanyarwanda bashaka kumenya, hari abandi b'abahanga mwicaye aho ngaho muzi ibi bintu kundusha, ariko ubwo nateye intambwe mvuga ibi bintu
hari abantu bakeneye gusobanukirwa ibi bintu byari byo. Niba nateye intambwe nkavuga bino bintu, nawe uraza gutera izindi ntambwe zo mfashe nitubyubaka turi benshi, yandi umunyarwanda tuzayigera. Uyu munsi abantu bazi ngo hari abantu bakigendera mu mazuru, hari abantu bakigendera mu ndeshyo, kandi ngo turi Abanyarwanda. Ntabwo rero umuntu ukiri mu mazuru n'indeshyo ntabwo ari Umunyarwanda. Ugasanga umuntu yarize ariko aracyari mu izuru, aracyaganira ngo Abatutsi, ngo Abahutu n'Abatwa. Ayo moko murayashaka iki? Kayo moko njyewe rwose mujye mumbabarira, imva n'imvano yayo nuyikenera uzayibaze. Abatutsi bakomoka kuri Mututsi mwene Gihanga. Mututsi ni izina, ntabwo ari izuru, ntabwo ari indeshyo. Oya, Mututsi ni izina. Abantu abakomoka kuri Mututsi harimo Abega, harimo Abaha, harimo n'Abakono. Ni izina, ntabwo ari izuru. Ryaje kuba nk'umuryango cyangwa rirema ubundi bwoko ariko bushingiye muri ya moko icyenda bw'abatunzi bitwa Abatutsi, ariko ni izina ry'abatunzi, ntabwo ari izina ry'izuru n'indeshyo. Dore ko ariho mwacuramiye, hari Abatutsi bagufi bari munsi yanjye, bagufi cyane bareshya nk'iyi televiziyo. Hari n'Abahutu barebare, hari n'Abatwa barebare. Kuko se abo baba baravuye niba si ibyo bintu bihe? Hari n'Abatutsi bafite amazuru manini cyane nk'ubu Abajambo. Nta kugira ngo uzabone umushambo ufite izuru rirerire, ntabwo bipfa kubaho. Kandi ni bene Gihanga, kandi ushobora gusanga Abanyiginya bose biyita Abatutsi. None abo Bashambo ko bakomoka kuri Gihanga ngomijana babaye bagize amazuru manini gute rero? Uzakora ubushakashatsi niba ugira ngo ndakubeshya, nta mushambo ujya ugira izuru irisongoye irinanutse. Kandi ise oye sogokuruza ubabyara afite izuru rinanutse, byaje kugenda gute rero? Ibyo byose tugomba kujya tubiganira turi Abanyarwanda, tujye dukomora icyo dukome n'ingasire, tuvuge amazina uko akwiriye, tuvuge ibintu mu mazina yabyo, tubisobanure uko biri, uko ubizi bivuge. Niba nta muntu biri buhungabanyirize umutekano cyangwa imibereho, bijya kubeshya abantu. Njyewe nibaza hari abantu benshi bahemberwa uyu muco n'amateka y'Abanyarwanda, mwicaye hariya mugaceceka, ibi bintu kuki mutabivuga? Turi Abanyarwanda. Uzi ko iyi ndi Umunyarwanda muyivuze mukayihera mu mizi, ntabwo abantu bazongera kwicana. Ariko nituyiceceka abantu bazongera. Hari abantu benshi njya numva bakiri mu mazuru. Bariya bagabo, impamvu navuze bino bintu, bariya bagabo basanze aho ndi, njyewe cyambara na mudafite imbaraga ngo bansenyeshereza amazu, bitwaje ngo amateka ngo mbwire Abanyarwanda, ngashinzwe gukura abantu mu gihe cya Repubulika ikabasubiza mu gihe cya cyami. Umuntu nkanjye ugenda n'ibirenge udafite n'igare? Abo bagabo ngo bayobora imico, abandi ni ba gitifu b'imirenge runaka, bayobora abantu benshi. Ubundi niba utazi aho wavuye, ahubwo uzagerayo ute? Ni mu nzira uzahita uyoba ujye muri Nyabugogo, igutembane muri Nyabarongo, ikujyane inyuma y'igihugu. Nyabarongo izakugeza muri Victoria, muri Nili igukomezanya ubwe, izakugeza niwe wazi. Twavuze ibintu uko biri, tukigisha abantu ko nta kintu bitwaye. Njyewe nta nyungu mu gushaka kuko ibi mbivuga kubera ko byankomerekeje, byambayeho. Imbaraga nubatse imyaka myinshi, abagabo babiri Kajuga Jerome na Ndanga Patrice, umuyobozi w'umurenge wa Gatsata, mwagiye ku mazu yanjye nubakishije amafaranga yanjye mu butaka bwanjye niguriye, murabisenyagura mugorekama ngo mumbeshyera ko ngoreka amateka. Reka nyabwire Abanyarwanda, noneho ibi mvuga ribu niyumva hari ikintu kibi navuze izazimfate. Ni gute ujya ku karere ka Gasabo? Uyu munsi abayobozi b'akarere ka Gasabo abenshi bamfiteho ikibazo, sinzi ngo kimeze gute. Nawe nabwira ngo anyumve, barandeberera nk'abaringira aho ngaho. Ariko nzi ko hari abari buze kumva ibi bintu navuze bigaye.
Meya twarivuganiye wa Gasabo ushobora kuba warahindutse sinzi meya wagiye twaravuganye kuri telefone umbwira ko ugiye kumfasha uranererana sini iya niba warazamutse mu ntera hari igihe iki kiganiro uzacyumva nabizi ikiganiro cyose nakoze akarere ka Gasabo muracyumva hari umuvugizi wanyu ukora kuri resebusiyo ahita amenya ko iyo nkuru nayikoze ndayimwoherereza niba atabibagezaho yo na makosa nayo wa mugabo we ujye umfasha ukanyoherereza abandi bayobozi bagenzi bawe bo mu karere ka Gasabo ku isoko y'u Rwanda duhora ku isonga bayobozi b'akarere ka Gasabo siko mutubwira njyewe nayoboye ubuzima n'ibidukikije hano mu Gatsata nta nama nigeze nsiba muri Rabana mwarateraga tukikiriza ngo ku isoko y'u Rwanda duhora ku isonga rwa murango kirimeye ubwo rero ndi umunyarwanda niba ku isoko y'u Rwanda duhora ku isonga ku isoko y'u Rwanda ntiturenganya rubanda kuko rubanda rw'abanyarwanda ni rurengana ntabwo muzahora ku isonga muzasubira hasi Kicukiri bahige Nyarugenge bahige Nyabihi bahige Rubavu bahige muzaba banyuma niba murenganya rubanda ese muzahora ku isonga gute imvugo ibe ingiro byiba ku munwa gusa ntabwo mbigisha uko muyobora ariko njyewe ndabahwitura nimushake muzanyirukane muri Gasabo ariko ntabwo mwabishobora wapi nta muyobozi n'umwe uraho ngaho muri Gasabo uzaza nganyirukane muri Gasabo icyo mwakora ntabwo nako ntabwo byashoboka nta nzira byacamo kuko ntakibi mvuga nta n'uwo ntuka ariko ndi umunyarwanda ugomba kubaka igihugu cyanjye nkavuga uko kiri navuga ngo narondogoye navuze byinshi twari turi ku banyiginya ariko ndabizi hari abazuririra ku banyiginya mu nteranye na RIB cyangwa n'abacamanza abacamanza b'u Rwanda polisi y'u Rwanda RIB abayobozi b'akarere ka Gasabo n'imirenge yose yo muri Gasabo iminisiteri zose n'abayobozi mwese b'u Rwanda ndabashimira ariko abakora amafuti tubagaye nkanjye abandenganyije ni babiri nivugiye abagabo babiri direkiteri w'umuco na gitifu w'umurenge wa Gatsata ni abagabo babiri atazagira umuntu mbeshyera Imana y'u Rwanda ikomeze ibane namwe murakoze cyane.